Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu mwaka ni 2022 tukaba twinjiye muri studio za Radio Ubumwe turi kumwe n'abatumirwa babiri rwose twari twifuje ko baza kuganiriza abanyarwanda n'abakunzi ba Radio Ubumwe muri rusange muri studio rero nkabona natangira kuri Carine Kanimba. Carine Kanimba mwaba mukumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio Ubumwe musuhuze abanyarwanda n'abavumva urimo rw'ikinyarwanda bose muri rusange. Murakoze François ndabasuhuje mwese nsuhuje abanyarwanda bose batwumva nsuhuje n'abantu turi kumwe muri kino kiganiro. Murakoze cyane Carine Kanimba. Muri studio kandi turi kumwe na Mireille ABEWE mwaba mukumva ngo musuhuze abanyarwanda bose n'abumva urimo rw'ikinyarwanda mu karere. Murakoze cyane Radio Ubumwe kuba mwadutumiye. Ndakuramukije François uri buyobore iki kiganiro by'umwihariko. Ndamukije abazatwumva bose, ariko cyane cyane nshimishijwe no kuba ndi muri studio na Carine. Turabivuga kenshi mu makomantere kuri za Facebook n'ahandi hose, ariko kubona umwanya wo kumureba mu maso ngo nkubwire ngo twagiye tubona muri Amerika ba Rosa Parks ibintu bakoze, nawe you are the Rosa Park of Rwanda, truly very proud of what you do. Nishimiye cyane kuba nicaranye nawe muri studio. Murakoze cyane Mireille ABEWE. Banyarwanda kazi, uyu munsi rero studio Ubumwe rwose Radio Ubumwe tukaba twifuje kuza kuba turi kumwe nawe abatumirwa rwose bimaze kugaragara ko barimo kugenda baba indashyikirwa mu gukora ubuvugizi ku bibazo biri muri kiriya gihugu cyacu. Turabizi ko dufite abantu bafungiwe cyangwa barimo barenganywa mu gihugu cyacu. Turabizi ko Papa Carine ariwe Paul Sabagina ni ikibazo gikomeye cyane, gikomejwe no kuvugwa cyane. Turabizi ko dufite abantu nka ba Mushayidi, tukaba tubizi ko dufite abantu nka ba Idamange, intwari y'umudamu rwose yemeye gutabana akikavuga ati ngewe ntabwo nzagumya mu gikonoshwa cy'ubwoba, akavugisha ukuri akaba ariko arimo kuzira. Dufite abantu nka ba Cyuma bavugiraga rubanda, tukagira abantu nka ba Tebo, aba bose ni kimwe, tukagira abantu nka ba Dr. Kayumba, abantu nka ba Sumane. Bigaragara ko umuntu wese wagerageje kuvugira abanyarwanda nta kindi kintu bamuhemba uretse kumucecekesha bamujyana iya mageragere. None nkaba nifuza kugira ngo rwose dutangire ku ngingo ya mbere twibaza. Turimo turabona ibintu byinshi birimo kugenda bihindagurika cyane mwino minsi, cyane cyane umunsi wo kuwa kane twabonye ko umuvugizi wa leta ya Amerika, navuga ko ari umuvugizi wa Perezida Biden, aho yavuze ko u Rwanda rushyizwe kuri lisiti y'ibihugu bishimuta abantu bikabafataho ingwate. Nkaba rero nifuje rwose kuza kubaza Carine Kanimba iki kibazo. Ndabizi ko akirimo cyane rwose, twongeye tunamushimire. Ni iby'agaciro kubona dufite umukobwa nka Carine Kanimba wanze guheranwa n'ubwoba, akavuga ati hageze kuvugira umunyarwanda nta bwoba mfite, nta n'ipfunwe bintera. Carine Kanimba, iki kibazo kimeze gute ko kwari duherutse no kubabona White House mwagiye kugira ibyo musobanuro cyangwa mubasangiza, none nyuma y'icyumweru kimwe bibiri tukaba tubona ari ibyemezo byinshi birimo kugenda bifatwa mu buryo bwa diplomasi kandi bikomeye cyane. Ni kimwe abitubwiraho, ariko cyane cyane turifuza no kugira ngo tumenye ngo ubuzima bwa Paul Sabagina muri rusange bimeze gute, iki kibazo kihagaze gute. Murakoze François kuri icyo kibazo. Nk'uko mubizi, nk'uko abantu bose ku isi babizi, papa baramushimuse bamujyana mu Rwanda bitemewe n'amategeko, bamukorera iyicarubozo, bamwima uburenganzira bwe bwose. Kandi nagari twebwe nagari abanyarwanda gusa babikurikiye, isi yose yarabikurikiye, abategetsi n'ibindi bihugu ku isi yose barabikurikiye. Kandi rero bategereje yuko ikinamico irangira
kugira ngo bashobore gukora gufata position basabe icyo nabo bashaka. Nuko mubizi Congrès yo muri Amerika yohereje ibarwa President Paul Kagame bamubwira yuko agomba kurekura papa byihutirwa, bamubwira yuko relationships z'ibihugu byombi zishobora kugenda nabi nibakomeza kufunga abantu illegally no gukomeza kwica abantu no gukomeza gushimuta abantu, kandi barakomeje berekana nibyo bakoreye papa imbere y'isi yose. Ku byo rero bafashe uwo mwanya yo kugira ngo bafate position bavuge ko ibyo batabyemera, yuko bashaka ko papa arekurwa, bakanasaba yuko uburenganzira bwa muntu mu Rwanda buba respected. Rero ejo bundi the State Department l'etat yo muri Amerika yasohoye communique ivuga yuko bafata papa nk'umuntu uri wrongfully detained, bishaka kuvuga ko afashwe mu afunzwe mu buryo butemewe n'amategeko. Noneho akaba bashaka yuko arekurwa, kandi bishaka no kuvuga yuko bibaye muri policy muri mandat ya administration ya Biden yo kwasura liberation ye. Donc bafashe byabaye policy byabaye obligation ya leta ya Amerika yo kugira ngo bakore ku buryo azava mu Rwanda azarekurwa, kuko barabikurikiye byose bavuga ko ibyo bitagombye kuba. Carine Kanimba, ntarakugarukaho rwose, reka mbaze Mireille. Ndabizi ko nawe ni mpirimbanye uburenganzira bwa muntu, kandi ibi byose nawe ababikurikira nkaba namubaze ni iki kibazo cy'uburyo uburenganzira bwa muntu buhagaze mu gihugu cyacu. Ni ikibazo ukurikirana cyane rwose, kandi wakozeho ubuvugizi, wowe wabivugaho ubona ko nk'igihugu nka Amerika ubwo Perezida Biden agize gutya akavuga ati kizeho umuntu ugomba gukurikirana ikibazo cya process abagena buriya ntagare we wenyine, kuko twabonye n'icyegeranyo cyakozwe na FBI cyashyikirijwe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga cyerekana bari abantu bose bafunzwe kuva kuri bacyuma kumara ku bayidamange bari bose bavuzwemo cyane, ndetse banagiye kure bavugamo no ku rupfu rwa Kizito. Iki kibazo nkamwe mukurikirana kandi muhiri muharanira uburenganzira bwa muntu, murakibona gute, murakivuga wiki? Urakoze cyane François. Mbanje kugaruka ku kibazo cya Paul Rusesabagina, njye mbona hari ukuntu abantu bajya bavuga ngo hari ahantu intwari zinanirwa hagafata intwarane. Nicyo cyabaye iyo tubona ibikorwa byivugira hashize imyaka 28 umugabo yemeye guhagarara agahagarara ku bantu agakomeza kwanga kubacishwa aha, mu gihe yari amaze kumera nk'aho ibyo yakoze bibaye popular hakavamo movie, akanga kubacishwa ngo akoreshwe aho byageze kugera hashimutwa turabibona. Njye rero ubwa mbere mbibona nabirebye nka spiritual way yo kuvuga ngo the bigger name that Paul Rusesabagina ari, njye nabibonye ko ari cyo kintu kizatuma abandi banyarwanda bari hasi bari barahohotewe nk'abo bose muvuze isi ibabona. Nabifataga nk'umuntu nk'undi munyarwanda uza abantu bahohotewe, ariko recently nagiye kuri Instagram njya gufollowinga Paul Rusesabagina, which ndi gusaba umuntu wese waba ari kuri Instagram ashakishe iyo page ayikurikire. Ntabwo bikiri ko spiritually mbona yuko ari umuntu uzagira abanyarwanda gusa, ahubwo batwereka iminsi amaze, bakatwereka umudamu we igihe amaze amutegereje abana be iki. So ntabwo bikiri kuvuga ngo ni umuntu gusa wo kuvugira abanyarwanda, ariko uyu ni umupapa w'abantu. Ni yes, yabaye intwari akinirwa na movie, ariko noneho hari abantu bo mu rugo rwe bamutegereje, which iyo bibaye personal gutyo mpita nibaza yuko abo bose mwavuze bamushayidi, yewe niyo tuvuze nk'umuntu hakarasira watubwiraga ati njyewe nta muryango sigaranye umwana umwe gusa urwaye, uwo mwana nawe abo bayidama njye muvuga bafite abana bane, cyuma yagiye kutwereka iwabo, abo bantu bose ntabwo tuba tubabona juste nka
nk'abanyarwanda bavugiye abandi banyarwanda baba basa nkaho basize amafamiye yabo ariko iyo mafamiye yo haba hari ikintu yabuze so ndagira ngo tujye tubitekereza nk'abanyarwanda ntidukategereze ko ari uko byatugezeho ahubwo mureke nubwo tuzaba dufite abo bajya imbere navuze Rosa Parks wacu ariko natwe tujye tubagira uruhande tugende tuvuga tuti ibi bintu ntabwo ari byo ntabwo ari byo ntabwo Mandela ari we wenyine wari wararwanya iriya ntambara kugira ngo abe uriya muhero tubona abone Prix Nobel yarafite abandi bantu bafatanyije ntabwo tugomba kurwanura urugamba kugira ngo tumenyekane ahubwo tugomba kururwana kugira ngo abana bacu abuzukuru bacu ndetse natwe ubwacu tujye tubaho mu Rwanda hose aho twahisemo ariko tubeho twumva yuko dufite igihugu kigendera ku mategeko niyo tutabasha kugisubiramo ariko ibyo bintu bihagarare kuko turarambiwe bibirambiranye pe murakoze François Jean-Paul murakoze Mireille ABEWE Carine KANIMBA aka kanya nshobora kuvuga ngo uru ni urugamba umaze igihe kirekire cyane rwose n'uburana rukomeje ndabizi ko utaryama nta hari n'iby'agaciro kuba tujyagusha tukakona kuri radiyo y'ubumwe kuko akazi mufite ni kenshi cyane turakabona ariko tukaza tukibaza mu minsi yashize twigeze kubona bigitangira wandikiye Ange Kagame umbwira utariko ko twize indangagaciro principles baduhaye ku ishuri wagira inama papa wawe ukamubwira ko rwose yakagombye kurebera umubyeyi wanjye cyane cyane ko tubizi ko ikibazo cya process abagina ni kibazo cye na Kagame ni ba Paul bombi ubona ko umwe yagiriye undi ishyari umwe akumva ko ari we gihangange undi ngo barakumanufacturinze icyaha nacyo ni ikintu gikomeye cyane buriya kubona umuntu nkuriya wahawe medal nk'iriya n'igihugu cya Amerika ariko President Kagame akavuga ngo baramufabritse ngo nibo bamuduze nibo bagize gute biriya bintu niba byibuka neza ntabwo twiye tubona gusubiza aka kanya niki wabwira urubyiruko cyane cyane ko uriya mukobwa bari wandikiye Ange Kagame ni mu kigero cyawe nkeka ko rwose munamushobora kuba munaziranye wenda niki nihe message kirya gihe wari ugamije aka kanya nihe message waho urundi rubyiruko nkawe cyane cyane ko niho tuvuga ngo urubyiruko n'ejo hazaza h'igihugu niba udashobora kugira inama papa wawe aho hantu harimo ikibazo uvuga uti mu by'ukuri amasomo wabonye ntacyo yakumariye Carine icyo kintu wakivuga biki ego donc Ange Kagame ndamwandikiye nshaka kuvugisha umutima we nshaka kuvuga ko nawe nzi ko afite papa nzi ko akunda papa we ko kandi rero kumva ukuntu ibyo twari turimo turanyuramo n'ibyabaye kuri papa nawe yashobora kubanza kubyumva kuri iyo nivo noneho ntekerezaho nako yuko ashobora no kumva kuko nawe yize nkatwe abantu benshi ku isi bize bari ziriya principles za humanité za human rights zo gukundana zo kuvugana za dialogue niza zi liberté d'expression ibyo byose ndabizi neza ko yarabyize kuko twize mu mashuri amwe nibaza ko kuba yabyize agomba kuba azi neza ko ashobora nawe gufata position ifasha igihugu ikafasha na papa we kuhindura ibikundi bintu bimeze ariko nuko mubizi ntabwo yasubije nabyo nari nzi ko nabyo bishoboka kandi twamenye rero aho ahagaze ariko icyo nabwira rero abantu bose abajana bose nuko abantu benshi deja bafite ababo nabo bafunzwe cyangwa bagiririye nabi cyangwa bamaltreta bakeneye ubuvugizi bakeneye ko abana babo bavugira bakeneye ko ababyeyi babo bavugira cyangwa abakuzin abasoeur abafrere twese turabafite kandi twese tuzi umuntu ufunzwe arengana cyangwa umuntu bakoreye nabi batagombye rero nabwira nk'uko
twebwe turimo turavugira papa tubugira n'abantu bose nabo rero bagombye guhaguruka bakavugira babo bakavugira family yabo kuko ni kuriya bintu bishobora guhinduka kandi na kuriya abantu bashobora kumenya ikibazo kihari no gushobora gufasha nuko bivuga no guhaguruka no gutanga urugero y'ukuntu ibintu bishobora guhinduka rero na nizera ko abantu babibona kandi baza nabo baza bizabe example yuko kugira ngo nabo bahaguruke twese tuze hamwe badusange tuvuge kugira kuko ni kurya ibintu bizahinduka ikindi navuga nuko nuko mubibona isi yose yamenye ukuntu leta y'u Rwanda imeze realité kwa kundi bashyageza gukoresha relation publique kuno bajyageza kubesha media kwiki kuno bintu bimeze mu Rwanda abantu barabivumbuye isi yose yarabivumbuye ahubwo icyo batangiye gusaba ni accountability batangiye gusaba yuko abantu ba ibyaha bakoze babibazwa kandi bakanabibaza imbere y'isi yose nkuko Amerika imaze kuvuga isaba yuko papa rekurwa nkuko l'Union européenne ya passé jamais parlement à ma résolution les ababiriyi abongereza abandi benshi nabo baracyavuga baracyakomeza kuvuga rero iki gihe k'abantu batangiye kuvuga ukuri no kubye expose no gusaba accountability abo bantu rero bagombye abajane bose bana abajane gusa n'abyeyi bacu n'abakonkle bacu n'abakuzana bacu bagombye guhaguruka bagasaba yuko bakabibona yuko ibintu bitavuzwe uyu munsi bishobora kuzagira consequences nyuma abantu bazabibazwa kandi bagombe kwicara imbere y'urukiko international urukiko rwemewe na really just baka explica ibyo byaha bakoze rero ubu ngo ni gihe cyo kwidemarka byo kwerekana ko ibyaha batabyemera yo gusaba yuko uburenganzira bwa muntu ba respecte no gusaba yuko ibintu bihinduka mu Rwanda mu rakoze Carine Kanimba Mireille ABEWE iki rona kugiye gucacu gifite ikibazo gikomeye cyane nshobora nifuza kubabaza n'icyo ubona kakanya wagira inama ku rubyiruko rye buganya ngaruka ku rubyiruko ko ndabizi neza ko nirwo ruzahindura ibintu kuko nirwo rugomba kumenya ibibakorerwa hazi turabona ukuntu ibintu babihagaze tubona ko bari abantu mu gatsiko bifatira abana babo bakabajyana kwiga muri Amerika abandi bakabapfunyikira ireme ry'uburezi ridafashije turabibona ko mu kibuga cya politike kirafunze tukabibona ko mu bijyanye no kwisanzura kuvuga icyo utekereza kuba wabaza ibigukorerwa cyane cyane ko rimwe rimwe hari imishinga ikorwa na bariya bategetsi ba Kigali batagishije inama rubanda kandi abantu bazishyura ayo madeni ari abanyarwanda noneho nkaba navuga nti Mireille ni iki wabwira urubyiruko kuri uyu munsi wa none ruki ubona cyangwa rwogejwe ubwonko ukibona ko rwose hari abantu bumva ko ari intore agenda agafata agapankaride ubuka agafata ka gafurage ka FPR akirwa zunguza abireba bizi kandi abibona ko hari abantu barimo kurengana kandi tukaba tubizi neza ko uko bizagenda kose kwinosi nta ujyana umwenda ikibi uko bizagenda kose ukuri gutsinda ikinyoma Mireille ni iki mwabwira kwaba bose bakinangira imitima yabo kandi babona ikibi gikora iyo ntekereje urubyiruko mu Rwanda batubwira yuko abantu bari munsi y'imyaka 40 bashobora kuba bafite nka 80% ya pourcentage y'abanyarwanda haba numva koko iyo tuvuga ngo urubyiruko iyo bigeze mu Rwanda koko ni rwo Rwanda rwejo like mu byukuri nkaba ndeba rero ibyo bintu byose cyane cyane iyo ngiye kubona ibintu bimeze nkaho bisa nk'ibigezweho ariyo Black Lives Matter ntabwo bigezweho nuko impamvu like the Black Lives Matter ntabwo ari uko iyo aba white tamateringa ahubwo nuko abirabura bashyizwe hasi igihe kirekire iyo mbona rero tujya kuvugira abo bantu bose tutazi tutamenye ntituvugire abacu niho mbonera yuko hari ikintu kitagenda aho muri ibyo ngiby'abantu babaye barukurikira izindi hari ahantu wavuze ngo intore ngo zifite flag ya FPR njyewe umuntu mu gihe ndi kurwana ku burenganzira bw'umuntu ndashaka yuko twese twubahana ku buryo
niyo waba uvuga ikintu kitajyanye n'icyanjye ndagira ngo ugire ubwo burenganzira so ndagira ngo niyo FPR baba bagira ko niba ari ryo shyaka riri ku butegetsi koko rirwanirire yuko nanje na Carine nawe François dushobora kuba tuvuga ibintu bitajyanye tubona ijwi tubona aho duhagarara ninjya mbona ngo mu Rwanda ngo niho hambere hari abadamu bimeze gutya na gutya nibafunga umudamu ngo ntabone kotex duhagarare nk'abadamu tuvuge tuti no aha mwakabije wenda mwamufunze kubera ibi mbese mbone yuko turimo turarwanirana atari kugenda gusa dukurikira izindi dufata ibigezweho dufata ama hashtag agezweho ibyo byose tubireke niyo wahagarara uri umwe ari kuzi neza kuhagarara kuri uhagarare wemye wumve yuko atari ibintu bigomba kubuza nk'ibigezweho ngo duhore duseka njya mbona ama iyo umuntu arimo arareba ibiganiro bigenda bibaha ku munsi yahita haza ibyo mu Rwanda nkasanga nta kintu kizimba abantu bakivuga baba baseka ubusa nta kintu kigaragara kiba ku YouTube yabo kuko izavugaga ibizima aba bantu bose bagiye muri prison njenge mvuga ngo y'abantu bambwiye ngo reba ngo inzira wahisemo ngo ntabwo uzabasha kugaruka mu Rwanda ndavuge se ubundi nje mu Rwanda kireka ngiye mageragere nta bantu nkibona numva nkumbuye none se nkumbura ingagi ko arizo mbona zigezweho visit Rwanda biriya bintu byose tubona ko abantu bazima numva muri iki gihe aho ngeze nasura bari mageragere so ndabwira urubyiruko ngo niba dukurikira cyane cyane ibintu byo muri Amerika tukabona aho abantu bamwe bavuye naho bageze nta kundi kuntu bahageze atari uguhagarara ngo barwane barwanirane ishyaka atari uko abantu baziranye ahubwo ari uko tuvuga tuti when it's wrong no matter who's doing it or who it's being done to ntitukazajya tureba gusa ngo twumve yuko niba ari umuzungu wagize nabi tugomba guhagarara nk'abirabura ariko FPL nihemukira umuntu wacu tugomba guhita tumutuka twe twavuga all of a sudden ngo bakabura igitutsi kuko hari abantu batuka ngo baninpera hamwe ngo baniki hakagira abo babura ibyo babatuka ngo turapfobya genocide ngo nta n'ikintu wavuze ukavuga ngo free rusesa bagina ngo urapfobeje ibintu bidafite aho bihuriye ibi bintu bigomba guhagarara twigishanye duhugurane ndatwarwa iyo mbajije ikibazo njye mu bindi ariko I hope yuko umuntu muto uzabasha kumva iki kiganiro azumva icyo nshatse kuvuga yuko tugomba kureka kuba bacishwa ha barukurikira izindi murakoze none Mireille ntarakurekuza hari ikintu ukomojeho nko nshobora kukubaza nti kubona Biden yashyizeho ikibazo cya process abagina twarabonye na raporo yatanzwe na FBI yahawe Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ivuga ku Rwanda aho berekana ko u Rwanda ari igihugu cica cyangwa gihonyura uburenganzira bwa muntu aho abantu bicwa aho abantu bafungwa abantu bacicekeshwa ku mugaragaro ariko kakanye ko tubona ko noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuze iti ibigomba guhagarara niyo umubano w'u Rwanda wa diplomasi na Amerika wahagarara ni ukuvuga ngo hari ibigomba guhagarara byanze bikunze niho bigeze cya gihugu kubera Abanyamerika mu by'ukuri turabizi ukuntu bafashije Leta y'Amerika yafashije u Rwanda mu buryo bugaragara ariko uyu munsi wa none ukabona yuko Biden yavuze ati ibi bintu ni agasuzuguro nejo ubundi tutanga isomo atazagira umuntu wongera kuza gushimuta umuntu mu gihugu cya Amerika bavuga ko ari ubwa mbere mu by'ukuri umuntu yabashimuswe avuye ku butaka bwa Amerika iki kibazo urakibona gute aho Kigali gumya kunangira ariko mu by'ukuri twabibabwiyeho kuva agitangira kubikora ntabwo rusesa bagenda gusariga buriya hari n'abandi bose bagenda bacicikesha tukabona ko bamaze kuzura muri gereza hariya abo twita ko bavugiraga rubanda bose ariko kakanya nkaba navuga nti ubitekereza biki kubona igihugu nka Amerika gishobora kuvuga kiti enough is enough mwagatsiko mwe ibyo mwakoze igihe kirageze ko mugira ibyo mubazwa kuko aya maraporo yose bari bayafite aruzuye mu kabari za New York ariko uyu munsi wabona ukabona ko noneho cya gikorwa cya diplomasi kigenda buhoro nibyo kandi kuko abanyamerika turabizi ko niko bakora ntabwo ari abantu bahutiraho ngo bahite berekana igisubizo ariko kandi twatubona ko noneho igihugu cy'u Rwanda cyicajwe
aho cyakagombye kuba cyicaye uyu munsi wari ntabwo Carine Kanimba yakagombye kuba ari hano arimo atabariza abantu dufite igihugu kifite abadepite 65% kwijana mu nteko no muri sena badashobora kuvugira abadamu bagenzi babo badashobora guhaguka ngo bagire icyo babariza rubanda kibazo urakibona gute cy'umubano w'u Rwanda na Amerika ariko bivuze ni message ikomeye cyane buriya ikuko igihugu bagishinjije kuba gishimuta kikica kigafunga abantu kubera ibitekerezo byabo iki ni ikintu gikomeye cyane Mireille Yeah, François nubwo ntari expert cyane nemera yuko mbere yuko itangazo nkari ryarisohoka hari ukuntu ibihugu biba byaganiriye kuko hari ahantu twabonye Kagame asa nk'uwitanguranwa avuga ngo ndabizi ngo pressure ngibiki ngo ariko ngiyewe sinzarekura kubera ibi n'ibinimi so nibaza yuko nubwo amaraporo abaraho hari ukuntu baba bagiye nyuma bavuga bati woka byarawe gira gutya ariko bikagera ahantu byanga umuntu yanangiye nkuko wabivuze bikagera aho ngaho kandi tujye tunavugisha ukuri yuko ibyo nzajya mbisubiramo ntabwo ibi bihugu biza uburenganzira bwa muntu ariko hari byinshi cyane baba bafite nk'iriya ntambara ya Ukraine hari ibintu baba bashyize imbere iyo tutaba dufite equipe y'abantu za ntwarane mvuga zihozaho ngemba nibaza yuko abantu baba bararetse nk'akazi kabo bakagira gute duhora tuvuga Carine kandi koko chapeau ariko again ya konti nakurikiye Frisese abagina naje kubona ko it's a big team y'abantu ikora ibintu bitangaje kugira ngo tube tugize imana tube tugezaho aho rero niho ngira ngo ntitukazaje twisuzugura ngo twirebe umuntu nka ubwawe I'm pretty sure yuko Carine 2 years ago yari umujene nk'abandi washoboraga kuba ari mu buzima n'iki ubu ngubu ibyo byose akaba yarabishyize ku ruhande ntabwo yarazi yuko ari capable of that bimeze nka kwa kundi bajya bavuga ngo ntabwo ujye umenya ukuntu tea bag iri strong until uyishyize mu mazi ashyushye until umuntu ari mu mazi ashyushye nibwo umenya how strong you really can be so we all have that in us twese turabifite ntabwo ari ugushaka gusuzugura Amerika kuko nzi ko ibi bihugu byampatse ibihugu ari byo bizatugezaho ariko mbere yuko bihatugeza mbere yuko tubasha kumva ngo turihagije kuba twajya gukomanga ku muryango wa White House ndagira ngo twebwe tubanze twifeedingemo icyo kintu cyo kumva yuko we are enough turi abo bantu nkuko uporuse sabagina tuvuga yahagararaga imbere akavuga ati ntago aba bantu muri mubice nibaze mbakize kandi hari amasasu hari UN iri aho ngaho ikabasiga like all those tujye tubireba tube twumva ngo uwo muntu aba yiyambuye ubumuntu akaba powerful ku giti cye natwe duhagarare twumve yuko we are capable we are able dutangire dushyire hamwe twandika ama lettres tu bamwe bakomange muri Amerika natwe abasigaye tuvuge kuri chogam tuganire tujye tuvuga ku bintu by'ibigega tujya dukora eswe bari abantu bafunzwe bagira dufatane urunana dushyire hamwe kugira ngo tujye tugera kuri abo bantu natwe twabanje kwifasha nta muntu n'umwe uzadufasha mu gihe bashobora kuba batureba bakavuga bati uyu muntu arananiwe ariko se ninde uri bugeho ko mbona abantu bacitse bibice so ibyo bintu byose ndagira ngo tujye tubireba tubyumvikaneho yuko we need each other tugomba gufatana urunana kandi tukumva yuko we are able and capable yes tuzajya muri leta yunze ubumwe y'uburayi tuzajya muri za Amerika kugira ngo zidufashe ariko natwe ubwacu tugomba kwiheraho dukomera tuba hamwe kugira ngo tubashe kugera kuri ibyo byose murakoze murakoze Mireille ABEWE Carine uyu munsi wa none niki waba wifuza abantu bagumya gufasha umuryango wawe turabizi ko ntagari we gusa ni famiye yose ndabizi ko mama abanyura hariya mukuru Liz abanyura hariya Rose abanyura hariya ako nkunda synchronization zanyu ikuntu mwese umwanya wanyu akanyura hariya ariko akazi kagakorwa niki mwasaba abanyarwanda kuri uyu munsi wa none tutangiye no kubona koko batangiye no kuva mu gikonoshwa cy'ubwoba turimo turabibona niki mwasaba abanyarwanda kugira ngo bagumye kubakubita ingabo mu bitugu ubu ngubu nk'uko mubivuze ni umuryango wose ukora
kwisi ukora ibintu byose dushobotse tushoye na ekipe y'abandi bantu bagiye baza kudusanga baje kugira ngo bafashe n'abandi batari bazi kino kibazo batari bazi kuri gouvernement y'u Rwanda baje kubimenya nabo baravuga ngo baratuzaza ngo ni iki dushobora gukora kugira ngo tubafashe ariko ku buryo ni benshi barimo baraza batari babizi imbere hari benshi bari babizi bari bafite ubwoba nabo barahagurutse bashira ubwoba nabo baravuga rero icyo nakwifuza nuko abantu bose nabo bashira ubwoba bakomeze bavuge papa yatubwiraga kenshi kuba tukira abana ko ukuntu umuntu ashobora gukora ku buryo aba prisonniers politiques bakomeza kubaho nuko tugomba kubavuga rero tugomba gukomeza kuvuga bari abantu bose bafunzwe uburyo butemewe abantu bose bafunzwe unjustly kuko kuvuga amazina yabo nicyo gituma bakomeza kubaho nicyo gituma leta y'u Rwanda imenya yuko tubizi neza icyo uko babafashe kandi batagombye kandi tukatuko ibyo kubavuga bigatuma abana ryabo na histoire yabo ikomeza kumenyekana ku buryo rero nasaba yuko abantu bakomeze bavuge ababo bakomeze bavuge na papa ubu twatangiye campagne ya t-shirt nkuko muzi danchidal n'abantu ba Hotel Rwanda bakinye muri Hotel Rwanda n'abandi benshi n'abapoliticien bambaye bafashe iyo t-shirt barayambara bayishyira kuri réseaux sociaux baravuga ngo nange hagaraye kumwe n'umuryango bahagaraye contre l'injustice rero na kwifuza kubona abanyarwanda bose nabo bambaye iyo t-shirt kugira ngo ba represente yuko batari yuko batemera akarengane yuko batemera yuko uburenganzira bwa muntu babuviola yuko bashaka ko ibintu bihinduka rero mu kwambara iyo t-shirt byerekana ko aho muhagaze aho duhagaze twese kugira ngo leta y'u Rwanda imenye yuko abantu batemera ibyo barimo noneho navuga yuko abantu bagomba kuza hamwe bagomba tugomba twese kuba tukufatanye gukorana nk'uko navuze papa nagari wenyine urengana nagari wenyine bakoreye uri yicarubozo nagari wenyine bashimuse nagari wenyine bamushize imbere ya proces y'ikinamico buryo abo bantu bose bakeneye yuko tubavugira kandi turi benshi abanyarwanda ni benshi ku isi abanyarwanda ni benshi no mu Rwanda rero twese tugomba gufata iyo responsabilité y'ukumva yuko twebwe tufite amajwi yuko dufite ubushobozi bwo kuvuga tugakoresha ubushobozi rero kugira ngo ibintu bihinduke. Murakoze cyane Carine Kanimba. Mireille, iki ni ikibazo nkeka ko rwose ni example nziza yo gutanga yo kuvuga ngo niba ufite ukuri ugomba kuvuga kuki wagira ipfunwe zo kuvuga ukuri guharanira ukuri kuko njya nibuka mbigaruka inshuro nyinshi nyakwigendera perezida Nkurunziza n'abavuze ngo ikibazo ntago ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nabi izina ryawe ntirizigere ryibukirwa ku kintu cyiza wakoze ryibukirwa ku bantu barimo barengana bavuganiye Mireille umuco nyarwanda harimo ikibazo gikomeye cyane aho umuntu ataka abantu ntibatabare aho umuntu apfusha abantu bamutabare ngo ibukuru bavuze ngo ntitugomba kukwegera ntitugomba kugira gute ugasanga n'umuvandimwe waraguhunga iki kintu uyu muco wa munyangire uvugaho iki ko ubona ko ari naho byatangiriye aho wagiye ukura kugeza n'aho ubona ko noneho n'abagerageje kurwanya cyangwa kubidenonsa ubona ko bisanga bishwe cyangwa bajyanwe mageragere uyu muco wa munyangire urawuvugaho iki wasaba iki abanyarwanda ko tubona ko bimaze kuba agatereranzamba ya watangiye uvuga ngo ukuri njyewe nkunda kuvuga ngo aho kunigwa n'ijambo nzanigwa n'uwo ndibwiye so icyo kintu tujye tucyumva yuko ijambo kugira ngo rikugumeho risohore uribwiye niyumva nta kundi nyine ubwo akuniga birya bajya batuniga ikindi wongeye kuvuga wavuze ngo munyangire mbwira abantu benshi yuko ikintu cya mbere cyiza ntabwo ari ukuba popular ikintu cyiza ni ukuba truthful ukaba true to who you are François wowe uranzi mu mujyi mbamo
uranzi ntaratangira guhaguruka ngo ngire icyo mvuga urabizi yuko nashoboraga nakoraga ama parties nakoraga ama events nashoboraga kubona nta nugari nashoboraga mwijoro ibihumbi bingahe nkabikorera kubera yuko nari that popular so ntabwo ari ugushaka kwivuga cyangwa kugira gute ariko kubi giving like to give that up cyangwa se ntabwo ntagari uko nicaye ngo ngire gute ahubwo ni kwa kundi wumva uri gene ku buryo utagishoboye guceceka ukabuzi neza yuko ibyo uri buhitemo yes biri bugutwara ibi nibi nibi ariko ikindi biri buguhe kumva uri umunyakuri muri wowe kumva yuko ntabwo twese uko turi hano twicaye ariko twese twumva ibintu kimwe ariko nanone ni hahandi nigeze kuvuga ngo mu kurwanirira kwanje nzarwanirira yuko tuba mu gihugu cyangwa tukaba ahantu nawe ubwawe wemerewe kuvuga niyo wabuvuga ibitandukanye n'ibyanjye aho ngaho akaba ari icyo kintu tugomba kubaka yuko uko kuri ibyo bintu byo kuvuga ngo munyangire ngo kubera ko kanaka which by the way again njya mpura n'abantu bakambwira batumva hano turi kumwe turaziranye ariko ntufotore nugera hanze biriya bintu uvuga turagushyigikiye ariko turakwiyamye ntuzavuge mvuga ni oh that means yuko mukurikira that means yuko ibyo mvuga mu byemera ariko I get it kuko pressure n'abandi bantu bafite ndayumva so icyo kintu cyo kugira ngo munyangire iveho abantu bakireke bumve yuko tubaho rimwe kuri iri si ntabwa kabiri mureke tubeho twuzuye kubera twuzuye ubumuntu n'ubuntu nicyo cyonyine kidifayinga ahuya Mireille ntaguciye mu ijambo arakantu ntekereje n'unyibukije inyuma y'urupfu rwa Kizito amutegetse umwe muri abantu ba Kigali hari umudamu umwe nabonye ayo mavuga ngo Kizito n'ubuzito bwe uhita uzamurama agasiro kuvuga ngo twebwe turabazito ntabwo natambuka ntakubaje kuri Kizito kuko mu buryo spirituel turabizi ko Kizito atazigera sibangana mu mitima yacu kandi nkeka ko umufiteho amateka nako kandi nayingize ngo ugire icyo ukavugaho mutagatifu Kizito buriya tugatambuka tutamuvuzeho kandi nkeka ko nawe byagusegeshe ibyakurikiye urupfu rwe ibyamuvuzeho Mireille murakoze cyane François kumbaza kuri Kizito bijya bimbabaza iyo mbonye abantu bavuga yuko natangiye kuvuga kubera agahinda nari mfite ka Kizito ntabwo ari uko ntabonaga akarengane kari mu Rwanda ariko rimwe na rimwe ntago biba byoroshye twese tuba dukeneye imbarutso rimwe na rimwe nyacimira Imana ko ntategereje ngo bingereho ariko nari mbonye hari ahantu bigeze kwivugira ngo ni nk'ikimenyetso nkuko uyu munsi turimo turavuga yuko wari gusanga wenda ibyo bihugu byose tuvuga za Amerika n'ibindi bitari kuba bivuze iyo bitaba Rusesa bagina na Kizito ni nkaho yabaye ikimenyetso cy'abantu benshi barenganywa mu Rwanda ari abo bose bafungira mu maprison ni ndagira ngo abantu bajye bumva yuko ntabwo ari uko abari baba bari special kurusha abandi ariko hari ikintu kiba kigasa nkaho kijegeje buri muntu wese yaba yaraje hano ku isi atagomba kwamburwa ubuzima atagomba kugira iyicarubozo akorerwa ariko noneho hakagira ikintu kiba ukavuga uti kameme iki kintu kirankanguye so nagira ngo abantu bajya babivuga kuko ndabibona kenshi nk'ibi ngibi tuba tuvuga maze kubona n'abantu bavuga bati oh Carine avuze kubera son père icyo ari cyo cyose hari abandi bantu bagiye bagirirwa nabi ntibagire iyo courage ndagira ngo ntitukazajye duterana amacumu tuvuga gutyo ahubwo tujye twumva ko aba ari ikintu kiyongereye kuri resume y'umuntu kandi noneho ari willing kuza agakomezanya urugamba n'abandi nagiye ambibona turi muri ntuze ya idamange nkabona iyo equipe twigeze kuvuga yabana n'abavandimwe barusesa bagena n'abandi bishyize hamwe ukuntu byari bimeze nko kuvuga ngo oh lize rusesa bagena araza tugirana inama wowe uragenda uje mu myigaragambyo ukabona yuko ni nko kuvuga bati oh so ubu noneho nkangutse n'ubundi nari nkangutse kuko rimwe na rimwe tugomba no kwemera yuko mu muryango wacu abantu bose batagomba kuba ibitambo niba umuntu wa Victoire Ingabire yaritanze ntago ngira ngo n'abana be bose bazaze babe ibitambo so niba papa wabo Rusesa bagina
yaratukwaga akagira gute akagira gute ntabwo byari ngombwa maybe ko nabana be baza ariko noneho ubu turi kumwe nabo ku rugamba natwe twese twitwa abazito turebere hamwe uburyo twazajya dukorana tugafatanya tugakubita abantu mu migongo mbese tukavuga tuti turi kumwe noneho it doesn't matter igihe ukangukiye niba noneho ukangutse tugende dukomezanye tuvuge duhere kuri uwo kizito uvuga n'ubuzito bwe hari ibintu ugeze kuvuga byinshi ngo se ku cy'abanyarwanda badatabarana hari iminsi 10 tujya twakoze yo kwibuka kizito tuvuga tuti niki twakwigira muri ibi byose tubona niki twakwigamo tuzaje dusiga amateka yacu yanditse nka biriya bintu kizito yanditse nta tuzaje dutabarana twarebye ikintu abahanzi batigeze baza kumutabara niki twagwigiramo kugira ngo twuzurane mu buntu n'ubumuntu ugasanga ayo t-shirt ya Furuse Sabagina umuntu aravuze ati uyu ngwe afite amafaranga ahagije ntaki no it's a campaign tugomba gushyira hamwe twese twahura muri ya myigaragambyo tujya dukora cyangwa iki tukaba twambaye izo t-shirts n'abana bacu n'iki ugasanga ni ikintu gishyize hamwe atari ugutekereza ngo ni iki kizavamo ese bizava no dushyire hamwe kugira ngo ibi bintu bikunde abo bantu baba baratubereye ibiraro amateme ayo mazina asa nkaho avugwa cyane suko hari abantu benshi cyane baburi wirengero bishura ubozo tutazi tutazanamenye ariko noneho ayo mazina yatumye tubimenya aribo bakizito aribo barusesa bagina tuyagendereho atubere iteme yo kugira ngo dufatanye mu mugongo tube bamwe tutagiye tuzana utuntu n'utundi urakoze cyane kizito n'abazito ndabaramukije murakoze cyane Mireille Carine Kanimba iterabwoba rya Kigali wararirenze bakimara gufata papa wanjye rwose turabizi ko ntacyo batakoze kugira ngo muceceke ntacyo batakoze ejo twabonye mu Bufaransa hari urubanza rwarimo ruhabera nabyo bijyanye na rya terabwoba rya Kigali aho bari barareze Kigali yarareze yifashishije ya miryango yakagombye kuba ivugira abarokotse kikaba ariyo leta ya Kigali inyuriramo kugira ngo ihungite cyangwa icecekeshe abantu bayinenga bari barareze uriya mudamu mu Faransa kazi ngo yapfubije jenoside ariko dufubije jenoside bavugaga nuko yavuze ngo ubwo intambara yabaga ngo hari abicaga bakoraga jenoside hatariko na FPR hari abo yishe kandi igomba kuzabazwa barabimureze ariko ukanibaza utubundi bihurira he no gupfobya jenoside iyo uvuze ko FPR nayo ishobora kuzabazwa ibyo yakoze bahita babihinduramo bakabivuga ko ngo uvuze ngo double langage cyangwa double jenoside ariko ni muri rwa rwego kugira ngo wacikishe umuntu uwo ari wese ushobora kugira ngo kuri kuzajye ahagaragara none Carine Kanimba biriya warabikurikiranye hari ikintu wabo biziho ese riri yaterabwoba Kigali itahwemye kugushyira kuko turabizi ko wowe banagushyizeho Pegasus ni ibintu bitangaje cyane kubona umwana w'umukobwa nkawe rwose igihugu kizima kigushyiraho ingenza kigushyiraho kigutangaho amafaranga na kuriya ngo bajye wumva ibyo ukora bakagombye kuba ahubwo bavuga bati bagutaho umwanya byibuza ahubwo bareba ibyo ukora ariko bahubwo bagahitamo kugira ngo ahubwo bagushyireho iriya Pegasus kugira ngo ahubwo bakugirire nabi kiriya kibazo bakibona kitaterabwoba cyane cyane duhereye ku rubanza rwa Natasha uriya munyamakuru wigenga kandi akaba n'umucukumbuzi mu bintu biba byaragizwe ibanga kuko ibintu bya FPR kubivugaho abantu babivuzeho bose baratarukaga ariko ikigaragara noneho tuzi ko Macron hari icyo azamarira buriya butegetsi bwa Kigali kuko bari bamaze iminsi bikubita mu gatuza ngo rwose ngo babubanye neza ariko ukabona ko urubanza rwarangijwe bavuga ko ari umwere ko afite uburenganzira bwo kuvuga no gutanga ibitekerezo no kuvuga uko abibona cyane cyane ko ari ukuri kwambaye ubusa rwa rubanza rwakubwiye iki kubona Natasha uriya mujournaliste wigenga kandi ukunda gucukumbura inkuru zagizwe ibanga agizwe umwere Kigali ikaba yarucikarumira urabivugaho iki ko kiri ari ikimenyetso cyiza intangiriro kuri bare ya muri kiragihugu cy'u Faransa
Murakoze François. Natangira mvuga yuko ruriya rubanza nanjye narukurikiye kandi byerekana yuko ukuntu mu Rwanda bamanipula ubutabera, bamanipula justice, bagerageje kubikora handi sibyakunda. Bagerageje kumanipula justice y'Ubufaransa, Abafaransa baravuga ngo oya, ntabwo byemewe ahandi, ntabwo ari kuriya bikora. Rero kuri ziriya méthodes d'intimidation, kuri abashyageza gucecesha abantu bababeshyera ibintu kubera ko bavuze ukuri, barabigerageje mu Bufaransa kumwe na Natasha biranga, ku buryo ahubwo byerekanye na Natasha yasohoye communique urubanza bakiruca bavuga yuko yuko bamubeshyeye ahita avuga abwira ari ikigari abwira yuko batazabishobora yo gukomeza kumanipula justice y'ahandi yo gukomeza gucecesha abantu yo gukomeza kubuza abantu kuvuga ukuri no kwerekana ibyaha FPR yakoze nikanakomeza gukora uyu munsi. Noneho ikindi narajutaho nuko mwakuriya mwavuze Pegasus, banshizeho Pegasus kugira ngo badukurikire bashobore kumenya ibyo twari turimo kugira ngo bashobore kutwantimida, ariko nubwo byaduteye ubwoba ntabwo nabeshya kumenya yuko bashobora kuviola vie privée y'abantu bazi ko byemewe bakabikomeza nuko babifitemo uburenganzira kandi ibyo ari illegal. Ahubwo ikindi nabonyemo nuko nimba baratwumvirizaga ko ibintu byose tuvuga ni ukuri, ahubwo nabo nimba batabizi bagombye kubimenya. Rero nizere yuko mu byo bumvise bamenye ukuri, nabyo babizi, nimba batari babizi bazashobore rero nabo guhindura comportement yabo n'ukuntu ikuntu bakora ibintu. Noneho kurangiza rero navuga yuko abandi nk'uko bagerageje nk'uko muzi mu Rwanda na ubutabera buhari, ni Kagame juge niwe wenyine udesida. Rero hanze twabonye yuko abandi bafite bashobora kuvuga kubwira Kagame ko ibyo bitemewe, kubwira guverinoma ya Kagame yuko batemera ibyo bakora, kandi rero twagombye gukoresha izo instruments za justice ziri equitable za justice internationale zihali ziri respecte kandi ibantu benshi ku isi bakurikirana. Nuko muzi hari ama resolution menshi yabaye adopte kuri no dossier ya papa muma baro no muri baro américain, baro international des avocats, baro italien, baro de Barcelone, abo ni des associations aba avoka bakurikirana amategeko bakayarespekta bakanayaproteja bakanayadefende. Mu Rwanda ntituzi ko atari kuriya bimeze, nubwo hari Abanyarwanda benshi bagerageza kutanga urugero no gukora ku buryo ibyo bintu bihinduka, ariko tuzi ukuntu guverinoma ikora n'ukuntu igerageza kumanipula byose. Rero reka dukoreshe izo instruments za justice ziri equitable ziri real, tukore ku buryo u Rwanda rumenya yuko ibyo bakora bitazakomeza gukunda. Nka kuriya mu rubanza rwa papa, abantu ayo mabaro yaraje arasohoka aravuga ngo bintu byari biri ikinamico na preuve bigeze berekana uno muntu agombye kurekurwa. Rero reka tukomeze dukoreshe izo instruments, ni zinshi ziri ku isi zirahari, ni kuzishakisha tukazikoresha tukavugisha abo bantu bose baziri inyuma bakadufasha mu kugira ngo ibintu bihinduke mu Rwanda. Murakoze Carine Kanimba, igihe twari twihaye rwose ndabona gishize, nifuza ko twagakomejemo ariko nk'uko bisanzwe rwose nkaba nasaba Mireille ABEWE kugira ngo afate ijambo ryo gusoza agira ubutumwa bwihariye asigira abanyarwanda bose muri rusange. Mireille, ijambo ni ryanyu ryo gusoza. Murakoze cyane. Kamere ko aba bantu bajya bavuga ngo abanyarwanda kazi, ariko njye ntabwo ndi bubwe namwe abanyacyangugu, ahubwo ndagira ngo mbwire namwe bigarasha, namwe bapfubyi, namwe ayo mazina yose mwiswe, mujye mumenya yuko uyu muntu akwise imbwa atari kumoka. Ibyo bintu ndagira ngo mbibabwirire yuko tugomba kureba ku nkuru tuzasiga imusozi. Twese hazagira umunsi umwe tugenda, ariko igihe tuzaba twarabaye hano, legacy tuzasigira abana ntabwo ari amazu, ntabwo ari amamodoka, ahubwo ni iyo nyigisho tuzaba twarabahaye, inyigisho y'ubumuntu. Ubwo rero muri uko kubaha ubumuntu, nta kundi nuko tuba twabubayemo.
kureba umuntu ukamubona nkawe nta kindi bisaba no kumva yuko nkuko nigeze kubivuga kare utagomba kureba gusa urengana cyangwa se ngo umurenganya ahubwo utarebye entity bafite ugomba kubirwanya ubwo rero dukomeze turebe imbere tube mu buntu n'ubumuntu tugira ngo tuzibaze ku nkuru tuzasiga imusozi niko konyine dushobora kubana mu mahoro murakoze murakoze Mireille ABEWE Carine KANIMBA namwe rwose nagira ngo mufate ijambo ryo gusoza mugira ubutumwa musigira bariya bategetsi ba Kigali ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange nabanza nshimira abanyarwanda bose bahagaze kumwe natwe batuvugira badufasha nabatinya ariko tuziko turi kumwe mu mutima nabo turabumva turatuziko muhari turashaka umuryango wacu bashaka gusubira mwese noneho nashaka no kubasaba abandi bataramenya bataraza muri urugamba nabo baruzemo bahaguruke bavugira ababo bavugira abacu bavugire akarengane noneho ni bwo buryo bwonyine ibintu bishobora guhinduka noneho leta y'i Kigali nabasaba kubanza kurekura papa akamukamakataha akajya kureba muganga akadusha kumubona no kumuhobera no kuba hafi ye noneho nkayisaba yuko bareka kwica abantu bareka gufunga abantu bareka gucecesha abantu bakamenya yuko nabo ari human beings ko tuzi ko nabo bafite umutima bahumeka kandi tuzi ko ahantu nuko papa yahora agatubwira ko abantu bose bafite ahantu umutima hashyushye rero hari kind rero nabo nibashake aho hantu mu mutima wabo bahindure ukuntu ibintu bimeze baze badusange natwe muri n'urugamba rwo kuvugira uburenganzira bwa muntu no kuba hamwe twese tugakorana murakoze murakoze Carine KANIMBA nkuko Franklin yari perezida wa Amerika yaravuze ati ushobora kubeshya abantu bakeya mu gihe gito ariko ntushobora kubeshya abantu benshi mu gihe kirekire ibi nibyo birimo kwigaragaza muri FPR nta gihe tutavuze tuti FPR ufite byinshi byo gutanga wagatanze inda ya bukuru ariko abagerageje kugira icyo bayibaza bose igenda iwacu bufune na buhoro ariko nkavuga ngo ntarirarenga ibya byo turabizi ko abanyarwanda bafite ubushake bafite umutima uretse abinangiye ariho tuyatubwira abanyarwanda tuti banyarwanda kazi amateka nta kintu yatwigishije Kagame na FPR bazagenda ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho ariko se ahubwo ni yahe mateka uzasiga imusozi aho bajya bavuga ngo aho kuba imbwa wabimva kandi aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intara umunsi umwe nkaba nshimira rwose Carine KANIMBA twari turi kumwe muri iki kiganiro Mireille ABEWE twari turi muri iki kiganiro ni iby'agaciro rwose kuba twabageze muri studio za radio y'Ubumwe bigaragara ko umwanya n'umutegarugori muri urugamba rwo kwibohora n'urugamba rwo kuvugisha ukuri kwimakaza ukuri guca akarengane bigaragara ko rwose babyitabiriye nkaba nagumya gukangurira abandi banyarwanda bose kumva ko kurebera ikibi gikorwa ugaceceka ari ibintu amateka azakubaza byaba ejo cyangwa ejo bundi kuko tuzi ko ikibi buri gihe aba ari ikibi kandi twagombye kurebera ikibi gikorwa nk'uko bajya bavuga ngo ikibi ni ikibi peu importe waba gikoze waba kivuze ubwoko yabavamo akarere cyangwa idini igihe cyose ukibonye wakagombye kukirwanya kibaye n'ubwo wenda basiga ubuzima aba navuga inti rero abanyarwanda banyarwandakazi iki ni igihe cyacu banyarwanda kugira ngo twongere twisuzume tumenye ko ahashize hacu hakagombye kuba haratubereye isomo ry'ejo hazaza tugomba gutegura kuko niba ushaka gutegura ejo hazaza h'abanyarwanda wagombye guhera uyu munsi urebeye mu byabaye naho kubona ibintu gicece kabiba abamwe bajya bavuga ngo biza tubireba ariko mu by'ukuri akaba ari umuco abanyarwanda bagombye gucikaho nkaba rero mbashimiye rwose batumirwa twari twagize muri studio za radio y'Ubumwe nk'uko bisanzwe ubundi biganiro bya radio y'Ubumwe nakadashira
Nakaba mwari muri kumwe nanjye François mutuye mu ngore bashubiye kubategurira iki kiganiro fatanyije na ekipe technique ibiri inyuma mu byuma hari ya kugira ngo ikigano kigere ku banyarwanda gatanu kuri gatanu tukaba tubashimiye rero mu izina rya radio Ubumwe murakoze.